Kandi umuntu wose ubisha bose bose ni umwe ni nyirabutaru mungire nawe twa mukora kuba akike mu mudugu ariko sijambo umbere mwa bahungu uyu ni umugenzi wacu byangwa byose mwarabibonye kiraje kirecho naco mwakibonye turamuzi no turushitikanya nico kiroze tugiye guca ibintu byabarozi n'ibintu by'imitongero cyakubyuka wabyimbya amaguru hamwe mugiheka abana bose impinje ibitambamuka ibyangavu barakindaguye mureke mbabwire kiraje kirecho Nu, ari kingi cyo uyu mugaba vuze nuko umutwika nta kintu oya nibyo kajunguri wabyemeye nje nka musaza we nibyo amaze kunkorera nibyo yakoranye n'abaturanyi bose ndabyanzuye mugere mu mutwike asanga ari nase w'iki cyane wabugusigiye nzongera kuvuga ko ndumurozi nawe unyitondere wabgo ndasa nk'ikirozi so mu jumu byafungure nzo induso n'ikirozi niba udasanga cyo byafungure wafungure Bo, ukuntu bimeze. Ibintu niba tumaze kubyemeranyaho. Gahunda ni gahunda. Nyarutarure ntago agomba kuraraho iri joro. Siko bimeze? Zakari. Nawe. Ye. Mugende mu cyaki bishagare. Duhure kuri wa musozi wa Kanyantengo. Uri kunyumva? Duhure ku Kanyantengo. Mucana umurero kibatsi. Cyo bita kibatsi. Murakize? Cyatu twikire ku mudugudu. Nanjye dore umugozi ndawe ufite tujye ku muzirika. Kibivuga shaka vuba. Wagiye. Nu,
Bagiye kumutwika yakoze iki nayo roza zo ndi makuru atundi kuvuga ari kintu rwana rw'uruzi toka ubundi iziminwa zangaye gucara rwanda hagaro wando cyabizumba ya mayo cyaje niyo byatumye ndoka toka undi itangaza itangazo ayo twigize uyu munsi none uyu munsi mama ntagararo rokoka kuva kera kose ariko udiri nange nzamuhiga mpaka yarambiye ngo baramutwikira hehera eh ariko reka nje kureba ukuntu byifashe Subu, rubanda na kadomura bubu na babajanye. Eh? Ariko reka mfe kugerayo ndere. Areka nkabagabanye mirimo sana. Cyabazigabanye. Ariko suma bahigada. Yewe gutaruka urukoraga abantu kugenda gacane ukabugana urukwangira. Tarareka gutaruka. Munda kurari. Eh, tambuka kugera. Ndukurekura. Ariko tugende. Yurukuraga abantu gutaragurika gacane. Ariko hari ukusubira ama urukutsubira mu rukutsubira mu niwe homorozi. Tugende. I'm going to go to the house. Uno.
Subumwamba marira koko ko ntazongera ubwo bucakuru.